we naga promoter ni bisanzwe naga promoter n'umugabo wiwe bwose baranabizi n'abari kusibye kwijisha ego so rero nyuma y'ibyo ari nabyiza byari nibintu bishimishe nge ntago byambabaje nane nabimubwiye ngendo hirwe nzagushyikira uko nshobora ariko kugaruka kanse bya ntago byanshimishije kabisa ntago byagushimishije ko nukuvuga ngo ibyo none se ko mwitanye ba mwana umwe ati niwe wancebeje undati niwe wancebeje turamenya niba atagiye nise se wabanje mu biganiro nge byaye mu biganiro nge mbona abantu bose n'ama comment kuri platform zanje ngo bataye miki mbona comment video nashyizeho uyu munsi aho kugeza ubwe kuri filme ziri kuvuga ku buzima bwanjye na miki so miki yore wabikoze kugira ngo anyangishe abantu ariko namubwiye nge n'umuntu abantu basanzwe banyanga nabirenze ahubwo iki ukuntu bari kuza bavugamo ngo wataye undi mwana wataye undi mwana arora agaruka aravuga ngo mfite imyaka 19 kugira ngo abantu bumve ko namufatiranye nshuti yanjye ntabwo nigeze ngufatirana urabizi ibyo wambwiye tutari kuvugira wenda tubyoheze Godfather ariko mu mutima wawe urabizi icyo nakoze kirenze icyo uri kunzeza aka kanya ugaruka kunsebya mu bantu Niki Miki ari ku magambo wa umugabo wawe wahawe n'umubyeyi wawe nkuko abivuze reka mbivuge ni kuki umubyeyi yagusigiye mu maboko mazima ukayava Godfather yes ma'am reka mbivugeho nasha nawe ndumva nawe ari kunyumva ari kukumva nuko agiye kunyandikira yee yewe mpanga kujya ku mafaranga 500 gusa wabona sana energy drink cyangwa se sana jinja ibi si byo kunywa gusa ahubwo ni ingabo zidusubiza imbaraga mu buzima soma kuri sana jinja ndetse na sana energy drink kuko bigura amafaranga make cyane kandi urabisanga hose mu gihugu Greenware Rwanda kandi irabashishikariza kugura kenshi sana jinja ndetse na sana energy drink kuko kubiguze birakwinjiza muri tombori guha amahirwe yo gutsindira ibihembo byinshi bigiye bitandukanye aho igihembo nyamukuru ari moto wifuza kurangura sana energy drink ndetse na sana jinja hamagara nimero ubona kuri ekara yawe bizise muzike kinini wenda muzi imbere yuko menya miti sibyo ariko ntabwo bira bintu ya posting biri weird no kandi nko kubivuza abantu bamaranye amezi atandatu ntabwo numva ko ari ibintu byakabaye byacitse ngiye ni kuvuga opinion yanjye sibyo ntabwo numva nyine ko ari ibintu byahita bicika ngo bihite biba posted wenda atari abantu wenda bavuga ngo bamaranye imyaka itatu basharinze memories nyinshi urumva usibye usibye ibyo tubona twebwe nk'uko sibyo yaba ari flanka yaba itari flanka sibyo yego nyine biba byiza buri mwanya nyine ko ugirana ikibazo n'umuntu cyane cyane nk'uko yavuze ati buriya umuntu ma wenda ma mwarashyarinze ibintu bimwe binarenze n'ibindi ntabwo ari byiza nyine ko akenshi nyine abantu basikwana bakabizamo niyo yutuvuge niyo imwe yaba yarafashe undi urumva babyigumanire batukane bakorane ibiki ariko kuko nk'ubu ngubu ari imiti abafite abantu basigaye bamureberaho bamufata nka romode na regisi nayo ni uko nguko ni ukuvuga rero ba bantu babafana iyo bababonye bari muri ibyo bintu nabo ngaho barabakonfuzinda mu mutwe ugasanga baravuga se kumbi ba bantu dufana ni ibi byabo yego sibyo kandi nkeka ko buriya ikintu cya mbere gituma relationship no perfect ni respect kubahana urumva kubaha miki na mika kubaha regisi regisi kubaha pasiti ya miki na mika kubaha pasiti ya regisi deni bagafatanya bakubaka fiti sibyo urakoze ni ukuvuga ngiye rero impamvu ngiye ntashaka kubivugaho ngiye ngiye na besti wanjye tubanye neza na nyine nazibana zinda kumanya amahembe ariko twe tugira ukuntu dusaba gukemura ibintu byacu Godfather ari inshuti ziratwana ari abavandimwe baratwana ari abantu bakundana ariko byose bipfira mu buryo mushaka gukemuramo ibintu byanyu urakoze rero ndumva ariyo opinion natanga naho ubundi ni kinarijisi ntabwo bo ari ababesti bo bakundanaga ariko byiza urumva rero yewe rero ni besti wanjye karabo kanjye gatunda kanjye my tomato mayi urusenda dorari na hano urutunga turashize twebwe dufite ukuntu twibaniye nyine turi ababesti mani kandi ababesti se shawu twebwe nyine ibintu byose nyine ni wazi urakoze cyane ikintu nabwira miki yihangane nimba ari ibyanyabye yihangane we mu mboni yawe ibintu regisi yakoze niharabika ntabwo byari bikwiye bivuze ngo niharabika
Nyambo. Nyambo uraho. Nyambo fungura mike yawe. Nyambo agifungura mike reka mbabwire ngo banyarwanda banyarwanda kazi izo ngaruka muhura nazo zo gushaka mwesurana yo hirya nino nuko mwafashe imyanzuro navuga igayitse mukisanga mukundana nabo bantu baho hirya muhura bo bungongana kandi cyo bita singles connected 2022 yaraje kandi bazaniye ikintu kiryoshye mugari bwa kinazi aho ugenda ukadownloadinga singles connect kuko mwikwira kuri dashboard hano ukayidownloadinga ukagenda ukabona umukunzi ukabona umuntu ushobora kugukunda ubuzima bwawe bwose muhuje imico mwabanje gukekinga umuntu mugiye gukundana ukamanza ukabitekerezaho kabiri ye ukagisha inama team yo muri Singles Connect aho bakugira inama bakagukorera background check y'uwo muntu ukagenda ugakundana n'umuntu muhuje buri kimwe ni Singles Connect injira muri telefone yawe udownloadingemo wandikemo Singles Connect 2022 logo yayo niyo y'umweru nurangiza urabona umukunzi utazigera muzana no kukarubanda kwesurana kibingibi mubona deka ngusabe nibura hangaha fata Singles Connect we downloadishe muri telefone yawe ibintu zaza kunshimira nyuma mbabereye umuranga mbabwiye Singles Connect nibyikora twagiye nyambo wiriwe besto watiti brown sewe murakoze abije ngiye ndabikora ntago gende umutinganye ibyo bintu ndabyanga ndabyanganya fata ibintu Miki ndaza kumwihanganisha nyuma my friend kuba umuntu yarabyaye ibyo ngibyo byakabaye ari ishema kurusha ukuntu byaba igisebo Miki be proud for who you are ube proud y'uwuriwe hari benshi babuze urubyaro kuba ufite umwana ibyo ngibyo ni umugisha ntabwo ari ikibazo sibyo keep going ibyo ngibyo ntabwo ari ikibazo namushaka kujya kureba amateka y'abantu mugende murebe Oprah Winfrey ni umubiliyoneri dufite ku isi umwirabura kazi mujye kureba ubuzima yanyuzemo urubu kunyumva ntabwo kuba umwana ushobora kubyara ntabwo ubye ngibyo bivuze ko urugendo rwawe ruba ruhagaze mu kwiyubaka no gushaka ubuzima so please abahungu duhindura imyumvire twumve ko bashiki bacu tugomba kubabera ingabo bakingira mu buryo bumwe cyangwa ubundi yaba mu kubabwira amagambo mazima yaba mu kubaka mu bitekerezo no muri support y'ibikorwa bifatika twagiye nyambo mugenzi wawe mukora akazi kamwe mukina amafilime hamwe kubona yisanga muri isaga urabivuga kwiki uramugiriye he nama urabwira umukinnyi w'amafilime mugenzi wawe regisi iki ibintu wabibonye gute nk'umwe makoga b'intangarugero bagiye muri relationship ifite discipline yiyubashye kandi dutegereje ko nubuko ari vuba ijambo ni ryawe mbere na mbere ndabasuje abantu mwese muri aha amaro y'imana bane namwe Njyewe nta ruhande ndi bubogameho kubera uri ndyarya ibyo bintu byo kudafata uruhande mujye muvuga ukuri nk'uko kuri kuvuga ngo ntufate uruhande ubwo ntabwo tugira ukuri kandi urwa Regis twarusomye kandi gushyirire Miki kano kanya ari kutubwira ibyo Regisi yamwandikiye ariko ntabwo tuzi impamvu yamwandikira message kuko impamvu yayimwandikiye ntabwo irimo hariya Miki ari hano amaze kuyisobanura ndanenga impande zombi urakoze cyane aha ndanenga impande zombi uruhande rwa mbere ndi bunenge kuri Regisi bakundana ntabwo batugishije inama na nubwo twamenye ngo byagenze gute nta n'impamvu rero yari afite yo kuza kubishyira kuri social media ngo atubwire biriya even niyo yamufata kano kanya Miki ni umuntu mukuru ufite ubwenge wo kuba yahitamo umuntu bakundana cyangwa se baryamana kugira ngo utange igitekerezo rero reka tumaze twumve Regisi amata atange pointi nk'uko bisabye kabisa nabanza mu muting
besto muting, besto mutinga nyambo mutinga. Abantu 850 turi kumwe mureke dutega amatwi umukinyi wa filime icyamamare akaza mutwe. Regis uraho. Uraho neza. Amakuru. Turashimye Imana. Aha, nyuma yo kumva ibingibi byabaye ugahuruza imbaga y'abantu bitewe n'urukundo ruri kwirukankamo, abenshi bita gufuha, abenshi bita kutakira kubona icyuki nkamiki kigucika ukagibona mu maso y'umuhungu bita aga promoter, amaranga mutima akakunanira ukabyereka isi ariko ukabimwereka mu buryo nka burya twabonye, turagira ngo ubishyireho umucyo. Hakoreshejwe amagambo ababaje Mikine wamwumvishe araza kutanga viewpoint ye, ariko natekereza wamwumvishe aho yakoresha amagambo ntashaka gusubiramo, ndetse ko no kumufasha ubufasha wamuhaye bwari bufite limite atagombaga kurenga amavi yawe. Icyo ni icya mbere. Icya kabiri, wamukoreshejaga amagambo amusonga amubabaza. Regis, turagira ngo iki kintu gishyireho umucyo, utubwire imva n'imvano y'ibi bintu. Murakoze cyane. Yewe nje hano kubera point nk'ebyiri zivuzweho, ndagira ngo mbigire ko iyo wenda ataza no kugira umuntu uzabyumva nabi. Yego, ibyo yavuze ndashobora kuba yabikoreshwe n'umujinya ko njye nabibonye kwa Nuzi yabinyoreje Kazungu ka boss bivuye ngo kwa Irene. Yego, ibyo yavuze ngo ni amapine ashaje, wenda ntabwo mbibita indobo biroroshye, ariko ikintu cyo kumbeshyera ngo naramubwiye ngo niwe wafungishije mama wawe, so ndagira ngo icyo kintu tukivugeho ntabwo bigeze biba. Turashize kiramana zamuke, kiramana zamuke, nta kintu ndavuga. Okay, ni aze kudufasha. Ihangane Miki, ihangane. Kiramana zamuke, ndagusabye ihangane, niba ubinyemerera ihangane, ubu mutinze gato twumve Regis ntabwo iwanjye bajya bavuganiramo. Ndagusabye ihangane ngo mumwita dadi, big dadi. Nibigukundira uze kuzamuka wunga abana bawe n'urubyiruko rwawe n'abavandimwe bawe, kuko wavuzwe inshuro zirenga 100,000 kuva aho dutangiriye iyi boro cyangwa iyi live. Nibigukundira Kiramani uze kuzamuka uvangaha urangije intambara. Twagiye Regis, niyo ngiye kukuvugiramo. Bikiri kuri point, nge ntabwo ndi mu bana ba Kiramani. Kiramani yitwa Dadi kuri Miki, nge n'umu brad wanjye bisanzwe. So kadukomeze indi point. Icyo kintu yavuzeho ntabwo nagifashe neza, kuko mama we ni inshuti yanjye, niyo amubuze amushaka kuri telefone ni njye wahamagara akambwira ngo kuki nuka Miki, nkaba ndi kumubona kuri rezo namubona Miki. Ibyo bintu numva atabihakana nawe arabizi, sibyo? Miki twagiye gusura mama muri gereza, arampresenta aravuga this is my husband, mama waranzi yanamukize mu nshingano. Uretse gato husband, yes, umugabo cyangwa umukunzi? Umugabo. Turashize urikumva. Nambwira ati mwana ntabwo mpari ngo mbirebe ariko ugushyize mu biganza uzakora ibi ABCD nawe arabizi Miki, sibyo? Aka kanya Miki uri kugenda uvuga ngo namubwiye ngo niwafungishije nyo, kuko ari gushaka ponti zinsebya zingaragaza nabi abantu bakamfata uko nari ngenda. Umuntu ugerageza kuba seri wenda nubwo nshobora kutaba seri ndi gusetsa abantu, ariko ntabwo nakurikira umwemere imbere ya mama w'umuntu ugaruka ari nawe nzagusebya, sibyo? Point ya kabiri ni ukuntu yavuze ngo hari ukuntu ngo unamubwiraga amagambo amukomeretsa cyane. Ntabwo ngiye ibyo bintu abashobora muri filime ngo mwize n'ubuzima busanzwe. Yego, ntabwo umutima nawe ubona pe. Abantu bararakara bakabwirana nabi pe. Mfite n'amarikodi ye gutwa twenya kohereza, ariko unuka noneho we ku giti cye nakohereza yanjye niba yafite umvira rero umuntu uravuga nabi kurusha ngiye ngerageza guca bugufi mu buzima busanzwe. Umuntu ufite nimero ya Regis nayimpe. Umuntu ufite nimero ya Regis nayinyoherereze kuri WhatsApp. Aga ngo promoter ngo ni mungu ni mubyara wiwe, sibyo? Miki nanyemerere mbivuge cyangwa si mbivuge ko atari mubyara wawe. Mvuge na details hano ukomoka hano agakomoka. Oya, ntabwo. No, ntabwo mbikwemerera nanjye, ntabwo tugiye kwinjira mu buzima bw'abantu. Reka turenze ku bintu. So rero tugiye kurenza ku bintu, sibyo? Ikintu wenda navuga kitagenze neza kuri njye cyangwa nicyo nshobora kuba navugishijwe no kuba mbona ko banyinjiriye cyane nanjye, kuko umusaza ushinzwe gukoresha social media nsubizanya n'abantu bibe clear, nta kintu nigeze mvuga ngambiriye gusebyanya, sibyo?
yinavuze ibintu byanya byo gusa muranyihangana amagambo yanjye arayanga murakoze urakoze cyane ibyuko uyu mwana mu maboko yawe imigabo n'imigambi yari umufiteho ntabwo yifuzaga gukora inga amavi yawe ubufasha wamuhaye muri kumwe bwari hafi ya ntabwo urabivugaho iki byaba bibabaje ntabwo bishoboka kuko ni na cano ari gukoreraho ikinwa filime y'ubuzima bwitwa My Daughter ni njye wayifunguye nawe arabizi dukora video yo kurya arahamamagara mukitinga ikintu cyatuma shene ihita ibamonetize igatangira kumuha amafaranga kuko njye nabyemereye mama we mubwira ko miki ngiye kumugeza kuri level kwinjiza amafaranga menshi miki agifata miliyoni na magana atatu yahise asara ibyo ndi kubivugira nkaho kugira ngo bitazongera bikagaruka n'umubwira yahise amubera amafaranga menshi atangira noneho kujya anyereka kandenze arahigara bangoye hiti nzamucaho nzamurusha amafaranga namubwira ibyo si ibyo bakarwanye nabyo twakoze kugira ngo umubyeyi abone ko turi kumuha ishema twe turi hanze ariko miki n'ubundi kubera gusinda aranywa nanjye ngasinda ugasanga aribagiwe kaje dufite akazi nkamubyutsa bigoye nkajya kumufata yaranduje gutswada yaranduje ku rwego nawe kuyitaka ku giti cy'aka kanya ayicara nyirakanshimira kuko sinora ko iyo mwari washyizeho screenshot mu kanya naba niyerekana imesaje yasubije nyuma y'iyo ngiyo ureba ukuntu yanyandikiye uretse gato bigaragaje ko ari njye ngo namurekuye uretse gato yo musa tugende gakeya uretse gato iyi mesaje niwe wayanditse ni njyewe uyimwandikiye ndahemera ijana ku ijana ni njyewe niba iyi mesaje niwe wayanditse tugende gake niba iyi mesaje niwe wayanditse ni kuki ukomeza kujya mu buzima bwe ujya kureba abakundana nabo kandi baramusezeye ntabwo ari icyo ngicyo yifashe ajya gukora ikiganiro sibyo yego aragenda aravuga amapine ashaje yego nsimbuje amashashi bihuze ejo bundi twari twagiye igisenyi twagiye gukora videwo ziwe ntiyagenda nkicara kuri kamera akajya ku ruhande akavugana na boyfriend wiwe which is good nta kintu bintwaye yego bikagenda bikamfata amasaha atanu tukirirwa umunsi wose nta kintu dukoze iyo uvuze boyfriend we urashaka kuvuga nde tinzeho noneho yamara kwica akazi boyfriend we ni umugabo we kwanza kuko ni umugabo we mukuru rwose nari we na boyfriend ni uwuhe ariko ibintu wari na byiza wenda ari mu maboko meza kuruta yari arimo umugabo we uvuga ni uwuhe ni imbe uwo mugabo apine ashaje regisi iyo uvuze umugabo we ninde ninde uri kutubwira umugabo we dusobanurire vuga amazina kuri kuyatsinda umugabo we ni agapromota n'ibisanzwe n'agapromota ni umugabo wiwe rwose barabizi nawe ariko si byo kwijisha so rero nyuma y'ibyo ni na byiza byari n'ibintu bishimishije njye ntabwo byambabaje nta nabimubwiye ni igihe duhirwe nzagushyikira ariko kugaruka kansebya ntabwo byanshimishije kabisa ntabwo byagushimishije ni ukuvuga ngo ibyo none siko mwitanye ba mwana umwe ati niwe wanshebeje undi ati niwe wanshebeje turamenya niba watangiye gusebya nde kabisa wabanje mu biganiro nyabyaye mu biganiro ngiye mbona abantu bose n'amakomenti kuri platifomu zanjye wataye imiki mbona komenti video nashyizeho uyu munsi yego aho kugeza ubwo kuri firime ziri kuvuga ku buzima bwa nyiramiki so miki rero wabikoze kugira ngo anyangishe abantu ariko naho ubwo ngewe n'ubundi abantu basanzwe banyanga nta birenze ahubwo ikintu ukuntu bari kuza bavugamo ngo wataye undi mwana watewe undi mwana urabona aragaruka arwaye ngo mfite imyaka 19 kugira ngo abantu bumve ko namufatiranye inshuti yanjye ntabwo nigeze ngufatirana urabizi ibyo wambwiye tutari kuvugira wenda tubyoheze godfather ariko mu mutima wawe urabizi icyo nakoze kirenze icyo uri kundeza aka kanya ugaruka kunsebya mu bantu aya masaha ndababwiza ukuri ndashaka kugira ngo tuve ahangaha ni uko ntuza bitiramane bitamukundiye ariko ndashaka kugira ngo bive ahangaha navuga ko ibi ngibi ari ikintu gishobora gukururana ariko kidafite ikintu gishingiyeho twumvikane abantu barabana bagakundana igihe kikagera bagatandukana ariko hakabaho lack of kubahana no gutandukana mu mahoro in peacefully niyo mpamvu twumvikanye ariko mu kubaha kuko abantu basangiye uburiri bagasangira umubiri ntabwo twebwe abantu bari hanze tuje kubota hano hano dufite abantu igihumbi bari kudukurikira mfite abandi amagana bari kuri twitter na connectinze ku twitter nabo bari kudukurikira bari kubumva byakabaye ari iby'agaciro mwa bantu mwe ibi bintu tuvuye aha ngaha regisi mbere yo kumanuka tubirangije bikarangirira aha ngaha yego araje ntabwo yari azi ko ino live ihari urakoze cyane reka kiraze nk'umuntu uraha regisi nyandikira kuri whatsapp hagira umuntu ufite intera regisi nimero yanjye nyandikira nimero z'ibyo bintu
Hanyuma twihuta Nikki Miki Felix hari kimugeraho ku magambo wa umugabo wawe wahawe n'umubyeyi wawe nkuko bivuze ni kuki umubyeyi yagusigiye mu maboko mazima ukayava Godfather yes ma'am reka mbivugeho nawe ndumva nawe ari kunyumva ari kukumva nuko agiye kunyandikira yewe mpanga kujya kuri mama wanjye yego nafashe 120 ngira regisi ngo tujye kureba mama komeza kumva turagenda n'umuntu witwa ngo turakundana abantu bafungiye magerageye cyangwa bavuyeho barabizi njye naragiye mahira mama wanjye buri kira kitu cyose nta n'igiceri cy'ijana umuhungu yashyizeho turashize ni muyomba zana bivuge ni muyomba wampaye 120 ngo nyende mahire mama uri kumva mama wanjye kubera ko byari bimutunguye kubona nzanye n'abandi bantu mama wanjye ni umuntu usanzwe ndamugabe ni umuhungu dukundana nk'uko yaraza abandi twakundanye ariko ntabwo mama wanjye yamubwiye nk'umwana wanjye mu gushyize mu nshingano Godfather amaze imyaka 6 nirera ni gute aho muri ndo umubyeyi mama avuga ngo mu gushyize mu nshingano turashize ibyo byo ntago ari byo uri kumva mama yari kubivuga iyo ari umusore avuga ati nagira ikibazo nkamuhamagara akaba amafaranga umuntu mama wanjye azi kiramani bavuganye kuri telefoni azi inyambo uri kumva kuko mama wanjye ari no mu bitaro nyambo yamuhaye amafaranga tubana mu nzu yo nyambo nyambo ibibazo byanjye byose arabizi ibyo regisi ari kuza kuvuga hano ni ibyo kurenzaho kuse burya ka nyambo kuko garara ku maso ukagira n'umutima mwiza ariko se mana yego nguki nyambo we ngaho komeza nyambo agira umutima mwiza abanyegende hirya n'ese wavugiye ko ari umugore wagenda reka twumve ikintu ndi kukubwira yewe regisi twamenyanye ndi muri depression niko nabivuga iyo umusore twabyaranye nyambo arabizi nawe yaza akabisubiramo hano yego njye nyambo yaramfashe aramungisha nkuraho nabaga kubera umusore twabyaranye uri kumva njye no regisi twamenyaniye twamenyanye njye mba kwa nyambo ibi nari kuza kubeshya hano kuvuga ngo yarambwiye ngo ndi umugore narabyaye mburi imfura yanjye turahamagara umwana w'umukobwa bita Lorene twabanaga yabivuze yiyumvira turashize kuvuga ngo yaravuze ngo nzajya ninjiza amafaranga uri kumva yego ngo 1,300,000 ndasaba Godfather mfata ayo mafaranga njye ubwanjye nafashe inzu 200,000 nshyiramo ibintu ndimuka nsigara nta n'ijana mfite njya kwibana yo ninjiza ayo mafaranga byabaye ikibazo arambwira ngo kugira tujye dukorana nzajya muha 50% mpamagara kiramani ndamubwira kira ko regisi ashaka ko nzamuha 50% y'amafaranga ninjije atananshoreye kira arambwira ati miki wakihangana ugira ngo ubure byose uri kumva sinkunda abantu baza bakibwira beza regisi daruka ngo ndababaye nabwiye kira na regisi ahita ati regisi sinzigera mubabara mani dore uwo mwana Lorene arimo aranyandikira atarababaye ibintu regisi ari kubeshya uri kumva aze kuzamuka yego nabwiye kira ndamubwira ngo njyewe ndababaye regisi kumbwira ngo ninjye wafungishije mama Godfather buri wese aba afite stori ze z'ubuzima sibyo kuba yari azi ikintu mama wanjye yazize nta na rimwe ndakivuga ariko yakibwiye abantu benshi ababizi abatabizi yagiye anyurira inshuro nyinshi abwira uyu mubebure hano bita Lorene ngo uwo ni umugore mani yarabyaye icyo ni ikigoryi ngo kibagiwe nyina afungiwe muri gereza arimo arazana akigira Honnête Godfather njye mfite inshingano zo kwita kuri basaza banjye mukuru wanjye mama wanjye ufunze regisi twakoranye amezi angahe nta n'igiceri cy'ijana ama iyo nagiraga ikibazo nabwiraga nyambo na kiramani
ndakumva kuzano rera kigira mwiza kigaragaza uruhande rwiza kambira ngo narasinda Godfather nge nararaga postinga kugira ngo mbone amafaranga yo gushot yo gushutinga vlog uri kumva n'amafaranga yo kwiyitaho mu mukobwa cyangwa kuri kiramana arabizi nge nazaga kuri tele ntani nani fiji kwa marasi y'umwana wanje ni urimo razana kigira mwiza abantu ni bakajya baza ngo bigire uko batari uri kumva ndikukumva njyewe uwo munsi soti yavuzeho mu kabari njye n'ahantu na hostingaga regisi mushyiraho amafaranga do hostingiye Godfather yabaga bizi ko mfite ibibazo twayagabanagamo kabiri nigeze avuga ati uyu mwana ari gushakisha ubuzima afite nyina ufunze afite mukuru iwacu yarahageze arahazi ukuntu hameze sinigeze ngo makane ubuzima bwanjye twayagabanagamo kabiri kandi n'ubundi ngiye nkashakisha ndi tugashutinga vlog uwo munsi avuga soti yari ahari n'umukobwa bita Lorene nari na hostinze twakoranye sigi cyo kunywa cyanjye uwo mukobwa rero nakigarura uwo mubebi yari akimenye nta kintu nabitinze nahamagara ejo sindamubwira ati waje ku ruhande tukavugana kuri gahunda z'akazi z'ejo umuhungu yanciye amazi rero naramfata dufata taxi turata uwo mubebi yari agerageje arambwira ngo Miki wambabaruka reka gukorana na regisi agenza wakoranye na regisi imyaka n'imyana ko nuko atankundira ngo aze hano nazagahakana ibintu regisi byose yagiye ankorera soti namba baragaruka avuga ibintu regisi yankoreye ahantu bita kuri Mr. Chicken munsi ya tekira Godfather uwo muhungu yaramfashanye nshamagazi nareke kwigira umwana mwiza muhungu wangu ikanze nafite kirenge mane nareke mvura ngiye numvaga nareke gukabye mufada we reba kuri WhatsApp ya ibintu ngiye kukwandikira ariko bwira kiramana ze mane nyandikira ngenda gatoya yego ikupre yakoze ibintu byo kutubeshya urinde uri kuvuga nicamara jama ntagabona buhaye ntabwo iwanze ruko bigenda nityo mike ndagusabye please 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 thank you Sankara wiriwe ibi bintu ziko niba ari ikintu cyitwa imyidagaduro n'ibintu bya sinema ni ibintu zi cyane aba bantu ushobora kuba bazi ndashaka kugira ngo numve viewpoint yawe okay in my point of view uko mbyumva buri umwe arimo aratubwira ibintu atanga facts anatanga ingero z'abantu badahaye yego ndumva nkanye nka muri kote ya nyambo nuko buri umwe ari kuvuga azara mu ntu za kiramani bose buri wese ari kumuvuga yego yaba ari hano yego sosi ahari sosi wamaze kuvuga sosi amaze kuvuga sosi yamaze kuvuga yego komeza kiramani akaba hari regisa hari mika hari wasasinzobe neza kuko regisa araza arira amaganya ye n'ikintu aba avuga ibye abo mika ari kuvuga ntituzi niba ibyo bari buvuge atari ibyo bababwiye me I prefer yuko bose baba bahari kuri pano kugira ngo amenye ukuri nyine gusesuye urakoze thank you Sankara bibutse ko turi ahangaha dufite 1300 badukurikiye dufite abandi barenga 100 ngahe bari kuri Twitter muri iki kintu aya masaha kize kurangira mu mucyo aba n'abastare dukunda my friend ubuzima bw'abastare yego bagomba kuba hanze ari kubwiwanyu mu rugo bibutse ko n'abahostinze ariko nanabagaye ntabwo ubuzima bw'abastare bugomba kujya hanze n'ubwiwanyu mu nzu tugomba kubumenya bibe ni somo no ku bandi bastare mujye mumenya ibyo mugomba kugaburira abafana banyu n'ababakurikira turi kubabona imboga mu menyo ariko nta kundi nk'umuryango turaza gushaka uburyo imitima yanyu iruhuka that's why my name is Godfather reka dukomeze titi yagiye kunyandikira sindi kumubona nyambo ndashaka kugira ngo bamaze kubyumva fata ijambo
titire kanyisomi fata ijambo nyambo amaze kumva byuko yura muhungu n'umuntu wabanye n'uyu mukobwa mu nzu ijambo ni ryawe kandi mukora umwugumwe sanje ngira ngo navuze ibintu byinshi ngende gushaka kwisabira Miki akantu kamwe nyine nk'ibintu nkabinga sinzi niba ari kunyumva ndakumva Miki nyine suis kunda cyangwa gusibaka utuntu nkatungaye wakwihangana mu bintu turi kuvuga cyangwa uvuga kuri social media mama wawe ndetse n'umwana wawe bakajya nyine inyuma ya kamera cyangwa se muri izi social media na ibinyambo uko kuba mu buzima busanzwe tugira nyine ibintu dushaka guhereza abantu byo dukora by'ubuzima bwacu ariko ntabwo uzi niba umwana wawe azakura agakunda ibintu bya social media cyangwa se agakunda nyine ibintu umuvugaho cyangwa se twebwe tumuvugaho ndetse ko nyine ibintu by'umwana na mama wawe wabishyira out ya kamera ikindi mvuze kuri Energize mufite uko mwahuye mufite n'ibyabahuje mufite n'uko mwakundanye tumukundana ntabwo mwifuzaga ko byagera kuri iyi level y'uko umwe yaba ari gushyira undi hasi rivuga akaza akavuga uruhande rwe abari inyuma ya Regis bakakumva ukundi ukaza ukavuga Regis abari inyuma yawe bakumva ukundi Regis byaba byiza nyine bigarukiye kuri iyi space ya Godfather basi ukamwubahira ibyo yagukoreye ufite uko wamufashije nawe afite uko yagufashije kandi ikindi biriya byo wanga kuzamurana ngo kugira ute kugira ute kuko niyo yaba ari uko kuzamuye mu kuzamura nawe afite ibyo yazamutsemo ni ukugushyigikira nk'uko nawe wamushyigikiye rero muri uko gushyigikirana kwanyu mu byubaniremo nimunabishwaniremo birangira ikindi urukundo mani habaho gushwana n'isi Regisi niwe mu egisi wa mbere ugize na Regisi siwe mu egisi wa mbere agize ubwo nyine niyari uwawe nawe niyari uwawe so byaba byiza nk'uko Godfather bivuze ibyo biboro byabaye nyine mu rindi life yanyu mu buzima bwanyu busanzwe bitaje hano kuri kamera bigakemukira hagati yanyu niba bidakunze ko mukomezanya muri relationship mukaba n'inshuti mu buzima busanzwe cyangwa se kuko muzahurirana nyuma mutazanahura no muri video zanyu muzanahura no muri video za Kiramani cyangwa se z'undi muntu kuko ntimuzareka gukorera undi muntu muhuriraho so ikindi niba ufite undi muntu mukundana mukomezanye na Regis nakubwiriye kuko aho gukundana hakaba no gutandukana niba mudashobokanye nakuri gukomeza urugendo rwawe naho ukomeza urugendo rwiwe hatabayeho nyine gushwana no gusebanya no kugira uti kuko kano kanya ntekereza ko ibintu byose biba kuri social media ntabwo bisibamo abana banyu bazabibona abandi banyu bazabibona ntekereza ko bashobora kutabikunda so niyo mwite ku buzima bwanyu no ku byo mukora ariko atarimo gusebanya no gushyirana hanze so ngewe ukuri kwinshi ndakuzi yaba ku ruhande rwawe yaba ku ruhande rwa Regis ntabwo naza ngo mbivuge hano gusa icyo nakubwira cyo Miki uri umukobwa ikindi urashoboye ikindi uzi icyo ushaka so ukurikira icyo ushaka uzagira kuri usumana ikindi akazi iyo kajemo amarangamutima menshi karapfa nyine iyo akazi ugashyizemo amarangamutima kenshi karapfa cyangwa ugasubira inyuma so wowe mbere y'uko uhura na Regis wari ufite intego y'ubuzima bwawe wari uzi icyo ushaka kugeraho wari uzoshaka kuba we ibyo rero nibyo birenze ibingibi byose muri gupfa na Regis wowe kurikira icyo ushaka ukurikira uwo ushaka kuba we ahazaza ibindi byose urugendo rwose rubamo ibicantege rubamo inzitizi rubamo imitego cyane cyane ko iyo umukobwa ari gutera imbere satani ntabwo amwishimira so wowe kurikira ibyo ushaka kugeraho ikindi ubisengere ujye ufata umwanya usengere ibintu byawe kuko ibintu bitarimo imana akenshi birapfa ujye ufata umwanya usengere ibintu byawe ucyahe imitego yose
ive mu nzira ubundi uzagira ku cyo ushaka kuba cyo kandi byose nibika gukange kuko hanze bitagira imitego byaba byiza rero ibi byose bya mirejesi mu bihagaritse nge nicyo nagusabaga ariko icyo nagusabaga cyane nicyo nahereyeho ibintu bya mama wawe n'iby'umwana wawe wabishyira aho kira kamera ukajya uvuga iby'ubuzima bwawe n'ibyo ushaka kuba byo wajeho bakagushyigikira ariko udashyizemo umwana wawe na mama wawe umwana wawe aracyari muto araguze niba azakunda social media cyangwa azakura agakunda ibintu bye kodifada murakoze iki kintu nyama asorejeho nicyo nakubwiye kuva mbere namagana ko turashize nyine dufite amayiko aho so iki nyama asorejeho nicyo nakubwiye kuva mbere buriya social media n'amazina yawe miki ntabwo ari muri sinzemenya ko ari mu byangombwa ufite stage name ibi nabivuze kuva kera stage name ntabwo igomba guhura na vie privée yawe reka tugusabe twongere tugusabe narajisite umusabe ndatekereza gihari imiryango muyikure muri izi sagazanyo z'urukundo rwanyu mwahujwe n'ibi bintu mukora n'akazi kanyu mukora muri abasitari turabyemera ariko byaba byiza nk'uko nyamba bigusabye wabizanye ubwa mbere ndakubuza n'ubugira kabiri mubidukorere muri aba mukozi hanyuma ibindi rero ndasaba ko agapromota nk'umusore uri kwiyubaka ukoresha platifomu afite aho ashaka kugera n'ashaka kugera ntabwo ntekereza ko aba victime y'urukundo rwanyu rutagenze neza munyemerere uyu musore agapromota mureke kumushyira muri izo saga niba akundana nawe aramaze niba atanakundana nawe ntabwo ibingibi twabyita iharabika aga mu mukuri muri ibi bintu niko mbitekereza niko mbyumva simbona impamvu uyu mujene ari muri kumuzana muri izo saga kandi mukunda mudatandukana nta hantu yigeze ahurira nabyo ndumva ari ibyo ngibyo miki nkagusaba ko niba bigukundiye nk'umuntu uri kwirwanaho ibi bintu ureke kubivugaho ariko namwe ufite amafilimi muri gupromotinga mukomeze mubikoreshe ariko niba mudafite amafilimi muri gupromotinga n'ibikorwa byanyu ntabwo ntekereza ko wagira aho turi kukarira kubera saga cyangwa plank rero hari ibi bintu biba bidafite agaciro ndakubwiza ukuri muri saga zose zabayeho niba ari saga iri no sense mbonye idafite ikintu ishingiyeho ni iyi ngiyi ndakubwiza ukuri iyi ni saga mbashije kubona iri no sense idafite ikintu ishingiyeho njyewe numvaga ko wabanaga nawe nk'umugore n'umugabo aho mbashije kumenyera ko mwakundanye amezi atandatu abantu urebe nuko dufite sosiyete irwaye meya wo mu karere ka Ngoma yavuze ngo iki yaravuze ngo kuyobora urubyiruko rw'ubu niho gutwara ibikeri mu ngorofani dufite urubyiruko rurwaye mukaya twari dufite bwiza kuri pano hano ari kudusobanurira ku ndirimbo ye bita my best friend izasohoka ejo muri kuwa kabiri twari dufite nk'abantu 600 bonyine bagize gutya ba 700 tuzanye amatiku y'ibyabereye mu bitanda by'abantu n'abakunda ndanye murakubise mu 200,000 kuri twitter hari ijana abantu bahuruye ndababwiza ukuri dufite urubyiruko rudashaka kureba ibyarugirira akamaro bakunda ibintu bidafite ikintu na kimwe bibubakamo niyo mpamvu uriya mumeya yavuze ngo gutwara urubyiruko rw'ubu ngubu niho gutwara ibikeri mu ngorofani nta yindi mpamvu yabiteye miki nk'umuntu uri kwiyubaka rero kurikira inama y'umuvandimwe wawe cyangwa inshuti yawe magara ni nyambo wokatwa we ibingibi emera ko nta hantu bihuriye n'ubuzima bwawe bwa buri munsi fokasinga ku bikorwa byawe iriya paji yaratambutse noneho ubimfura ugende ntusubize birangirira aha niba hari aho ugomba kumva ko ugomba kuruhuka ntabwo ari kuri social media ugende ufate urutugu rwa nyambo arugutize urwegamireho urire uruhuke ubuzima bukomeze social media ni icyuma gifite ubwo abantu babiri njya mbibabwira buri munsi nshuti yanjye ibingibi biri kuba uyu munsi bikaza kuri social media miki bizaba inkoni igukubita mu iterambere ryawe ejo bundi bibe bariya bitewe n'ibi bintu my sweetheart ufite goal y'ubuzima bwawe ushaka kugera reka nkwisabire ibi bintu use nk'ibintu bitabayeho ku rundi ruhande tugaruke kuri ntuza kuri regis kuba ashobora guhaguruka akavuga aragukumbuye utubwiye ko amezi birashize aragukumbuye reflection iri kuza akareba uburyo mwabanye uri umukobwa ufite uburanga uri umukobwa mwiza cyane aragukumbuye niko gukunda bigenda yaba yaragukoshereje waba waramukoshereje aya masaha yaragukumbuye bishoboka nuko kwihangana byanze cyangwa se hakaba hari indi realite idashoboka kiramani ntabwo abashije kuboneka telefone yamuzimanye yanakurikije telefone y'umuvandimwe atubwira ko telefone yamuzimanye
yiseguye agira kwenguke kuza ahanga ngo abishabe ariko kiramana byamunaniye naboneka ubwo ngubwo azabagira inama ariko reka nsaba ikintu kimwe mwese mwahurije kuri kiramana reka nsaba kiramana nsaba abagabo turi kumwe hano Sankara nk'aba superstar Titi Brown Nyambo muri mu mujyi mwe kubera iki mudafata abantu mukicarana n'abahantu mukabicara mukahava mubishoje mu muco mu kinyabupfura ko byaba ari amahirwe hanyuma nkabaza urubyiruko birashoboka ko uburyo mwahubijwe n'urukundo mugakundana mukamburana imyenda mukarebana mugakundana abantu bambaranye ukuri ntabwo mwakabaye mu byukuri mubizana hangaje muzaza mutubwira ibindi kansaba aba best friend banyu rero n'inshuti zanyu mwegera aba bantu mubicaze birangire gipfura bitaje kuri social media social media hano abantu bari kwakurikira bose ni amafantome na amafantome ni kino igihumbi na magana atatu barahangaha ni amafantome na muntu muzima urimo nukumva gusa bagakunda amatiku bikaba ryohera no one cares about you including me nta muntu ukerenga kuri mwebwe we don't care what we care nuko tubona ngaha mukaza show ikaribwa abantu bakabumva tukumva ibyo byose byabayeho tukamenya kumwinjiza miliyoni aba subscribe bakavuga ati kumbe babatindi turaba subscribing bakinjiza kabo kamafaranga abafite nabyo murakoze cyane godfather utararengaho ngaho uri ukiyaringa ubwo muniga namuri kuvana kuri WhatsApp amva ngiye nago mvugana nawe ntacyo dupanga ntago duhuriye mu bintu ari gukora by'amafilime ntarore mushaka wazanyinishamo amva ni ku Instagram naga ndusha platform urabizi amva rero kwirwa ajya kumara bikashyira mu bintu adafitiye gihamye umubwire kabisa ankureho dore ndabiza aranga amva ni mune boro byabo gukunda abajya gukunda na sinari mari nabo bashwane sinari mari uri kubyumva ankureho muri ibyo boro byabo kabisa nangira kugenda anzana muri ayo mazina y'ibiboro byabo cyo kuzavuga ngo ngiye ngo turakundana ngo umugabo we ntago na rusengero zabona twinjiramo ngo ngire mwambika impeta ibyo boro nawe yabibonye na hamwe kuza akavuga ibintu bitamakinga sense umuntu bazi ibimenyetso nabibone ambara muri ibyo bintu kabisa nadashaka cyangwa nashaka ibintu bikomeza bikaba birebire ntabwo abigumishe urakoze cyane nasoreza tekishomani reka bashimire mwakoze cyane reka abantu banjye dufite gutarama uyu munsi nabakereje abantu bo kuri Twitter reka mbashimire mwakoze cyane mwe kujoininga yabikwiye ari kuri platform ebyiri Twitter ngiye kubasezera nsigare kuri TikTok ndakomeza abakoresha TikTok ya nation yawe y'abakobwa sha yani ufite ukuntu abakubyuki byose baragiye bifata ubishyira ahantu hamwe ubugiye mukanya muraje mukora inama turaje aha ngaha twicare dutarame niko bareka kandi uri kandi uzi ko niba ari hano urabizi amanaja mukuru Julie ndabizi so twakomwakoze cyane reka mbashimire Sankara thank you so much ku bitekerezo n'abandi mwese twabanye reka mbashimire hanyuma mbabwire ngo mugire ijoro ryiza Nyambo urakoze kuna mutanze turakoze n'abandi bose comment nazibonye reka dukomeze gahunda yacu n'abashimiye mwakoze cyane this was Godfather ibi ngibi ndabasaba ko bagenda bakabirangiza reka twikomereze show yacu nk'abasanzwe murakoze cyane nagushimiye aga promoter thank you na brother thank you guys thank you so much yego reka dukomezanye n'abajene banje bantu banje muri he abantu banje twagiye mushyireho kamera abakobwa banje muze turye show ku mafaranga 500 gusa wabona sana energy drink cyangwa se sana jinja ibi si byo kunywa gusa ahubwo ni ingabo zidusubiza imbaraga mu buzima soma kuri sana jinja ndetse na sana energy drink kuko bigura amafaranga make cyane kandi urabisanga hose mu gihugu Greenware Rwanda kandi irabashishikariza kugura kenshi sana jinja ndetse na sana energy drink kuko kubiguze birakwinjiza muri tombori guha amahirwe yo gutsindira ibihembo byinshi bigiye bitandukanye aho igihembo nyamukuru ari moto wifuza kurangura sana energy drink ndetse na sana jinja hamagara nimero ubona kuri ekara yawe